Mama wawe gutya, urumva ntabwo ngenda, dore ikirenge cya gisa naho kigiye kuba Imana, paralysé. Ntabwo namureka, ndamukunda pe. Ntabwo wagira ute? Namureka, ndamukunda. Siba. Siba, nanyica, ntabwo. Siba! Siba, siba! Dore ukuntu asa. Wagira ngo ugende nabyaye. Ni ukuri kw'Imana, ntabwo nigeze mbyara. Nkwereke. Ariko se Baguhana, baguhana. Barekera ibi. Se yabyumvise, ariko nawe ibitekerezo nyine, rero ibitekerezo. Mama, ndamukunda, ntabwo namureka. Ntabwo ikindi kubyumva, ntabwo ikindi kubyumva. Habutamwica. Niba ari ibihano se kwamba noneho ugiye no kumureka ngo nkwice? Mama. Ziriya dushaka. Ndabizi, ariko nyine ni ukumuhana, umuntu akanafunga telefone kugira ngo igihe itazongera kujya anamuvugisha. Ariko nawe ntabwo ari ukwica, ujya umenya ko yari amaraso yacu. Mumufungirane, mumukorere ibishoboka byose, ibihano byose abihabwe, kuko aka ni agasuzuguro kaboze, ariko ntabwo harimo ibintu byo kwica. Reka ngusabe. Wakica u Rwanda, ariko ntabwo washihera. Bagiye kuba bari abaginga n'abatuma binjira no mu manza zingana kariya. None se uyu nguyu nyine turi kumuhanira ikosa yakoze, ariko ntabwo turi None se kumuhanira nigute ngomba amakosa. kubaza nawe? Wagiye kwica miri na kamarade se? Ariko se mumbabarire. Wagiye akaba ari wowe Ndabona wica. Ariko reka mbabwire kamere. Ubu turi gukorera igihano ku buryo n'ikindi gihe atazongera gusuzugura umuryango, ariko ibintu byo kwica, ntabwo ugomba kwica umwana wacu kubera ko utamubyaye. Noneho nawe wagiye kwihorera se? Nyurire bene ako kageni. Sinkurire si ibyo ndi kukubwira, si ko kubwira. Iwanjye mufite uburenganzira Hanyuma niba ari bwose. wowe Oya, ariko uburenganzira ntabwo bwo ufite kumwica. uburenganzira bwo kuba wamwica. Kumwica, genda gukemure. Ese ni gute neza bariya Ari bakiri? guhanwa ni ukumukubita umuntu, akamwicisha inzara, akamufungirana, ariko ibintu byo kwica ntabwo birimo. Ibi ntabwo bihagije, ntabwo bazi niyo wagira uti ntabwo muzigera Ni mu bantu. gute, ni gute ndikoza nita, ni gute ushobora kwifata wowe, urumva wumva ari ijambo ngo nkunda umwanzi wacu? Mbabarira, ibitekerezo Imana, ndakuretse pe, ndakuretse, nibashaka gukoresha ibyo ushaka. Ngewe ibi ngibi birenze ubwonko Mami, si. bwanjye rwose, ndumva nta n'ikindi kintu Umva, nakora. umva, Njye birenze umva, ubwonko. umva. None se ubu turakora iki? Ingegera y'umukobwa idashaka kumva. Shakira igunira hariya. Atari wowe se, atari wowe. Ngaho umva bagize. Shakira igunira. None si igunira. Ngiye kugukubitira mu igunira, urwo rurimi urarwibagirwa, ko ngo ndamukunda, ukunda haduyi wacu, umwanzi wacu. Reka mubwire, umva nita mwuka byawe, mbabarira ibitekerezo, kuko ni ukuri kw'Imana, ngewe ndaza kuvanaho amaboko ngire gutya pe, nagushyigikiye, ariko wapi, urumva? Ani, wambabariye kuko ukareka uriya nyana y'imbwa, kuko watubabariye basi, tugusabye imbabazi. Ngareba papa wagiye kugushyira mu igunira. Mu kanya aragutaba, we nta mikino agira, ntugire ngo hari ikindi. Ariko ni wese mu bagore nyine, wicare kuko urumva. Tumujyane mu cyumba ahubwo bajye kumufungira. Ndakuramya Mwami, ndagushima kubw'imirimo yawe myiza. Ndakuramya Mwami, ndagushima, uri Imana ikomeye iteka ryose. Wankuye mu mwijima, unyereka umucyo, unshyira ku gitare gikomeye, umva umunezero n'imbabazi zawe, izina ryawe niryo ryaneshe ryose. Ndakuramya Mwami, ndagushima kubw'imirimo yawe myiza. Ndakuramya Mwami, ndagushima, uri Imana ikomeye iteka ryose. Ndakwiye icyubahiro cyose Mwami, indirimbo zacu ziguhimbaze gusa. Mu buzima bwanjye nzahora ndirimba, kuko wampaye agakiza gakomeye. Ndakuramya Mwami, ndagushima kubw'imirimo yawe myiza. Ndakuramya Mwami, ndagushima, uri Imana ikomeye iteka ryose. Mama, uri mwiza, uri mwiza iteka ryose. Imirimo yawe iratangaje, irahambaye. Mama, uri mwiza, uri mwiza iteka ryose. Amahoro yawe ararenze ubwenge bwacu. Warankijije, urankunda nta kiguzi. Inzira zose nkomeza n'iz'ubwoba. Wanyujuje ibyishimo n'amahoro mu mutima. Ndagushima Mwami ku rukundo rutagira iherezo. Mama, uri mwiza, uri mwiza iteka ryose. Imirimo yawe iratangaje, irahambaye. Mama, uri mwiza, uri mwiza iteka ryose. Amahoro yawe ararenze ubwenge bwacu. Muri byose ndagukomeyeho, sinigeze nzigera uri umucyo wanjye, inzira yanjye. Nzahora ndirimba izina ryawe ryera. Kuko uri Imana itazigera impa umugongo. Mama, uri mwiza, uri mwiza iteka ryose. Imirimo yawe iratangaje, irahambaye. Mama, uri mwiza, uri mwiza iteka ryose. Amahoro yawe ararenze ubwenge bwacu. Muri byose nagukomeyeho, sinigeze nzigera uri umucyo wanjye, inzira yanjye. Nzahora ndirimba izina ryawe ryera. Kuko uri Imana itazigera impa umugongo. Mama, uri mwiza, uri mwiza iteka ryose. Imirimo yawe iratangaje, irahambaye. Mama, uri mwiza, uri mwiza iteka ryose. Amahoro yawe ararenze ubwenge bwawe.